Shalom shalom. Nongeye nagarutse nanone ngo dusangire inkomoko igice cya munane. Nkuko nabibasezeranije, ntabwo tuzajya tuvuga gusa inkomoko y'indirimbo, ahubwo tuzajya tuvuga n'inkomoko y'ibindi bitandukanye ariko byafashe ubugingo bwacu. Uyu munsi turaganira ku mugabo witwa Billy Graham cyangwa se Billy Graham bitewe n'uko abantu bamwita. Iryo zina ni izina ryamenyekanye cyane. Billy Graham yavutse itariki 7 z'ukwezi kwa 11 1918. Yitaba Imana umwaka ushize itariki 21 z'ukwa kabiri 2018. Billy Graham ni umuntu Imana yubahishije cyane, guhera ku boroheje kugeza ku bakomeye. Dore ko igihe yabayeho ari umukozi w'Imana, abaperezida hafi ya bose ba Amerika yababereye umujyanama, bajyaga bamwiyambaza bamuhamagara bashaka gusengana nawe, hafi ya bose bifuzaga ko yababa hafi. Ni umuntu wubashwe cyane. Ikintu cyamurangaga ni ukuvuga ubutumwa bwiza. Baramubajije bati, ni iki kintu ubona gikomeye cyane ku isi? Arangije arabasubiza ati, ikintu mbona gikomeye cyane ku isi ni ubugingo bw'umuntu gukizwa, cyangwa se ni ukubona umuntu umwe akizwa. Icyo ni cyo gikomeye cyane ku isi. Billy Graham nk'umvugabutumwa yakoze ibiterane byinshi mu bihugu bigera ku 185. Bageranyije abantu bazaga muri ibyo biterane, babara ko ibyo biterane byose byajwemo n'abantu bagera kuri 210,000,000. Ariko abagezweho n'ubutumwa bwiza Billy Graham yatangaga ntabwo ari abo gusa. Kubera ko ukoresheje televiziyo n'ubundi buryo butandukanye yigishagamo, bavuga ko yashoboye kugera ku bantu 2,250,000,000 ku isi hose. Ni umugabo Imana yakoresheje cyane. Bivugwa ko muri abo bantu 210,000,000 yabwirije abana nabo mu biterane no muri za conference zitandukanye, abagera kuri 360,200 bakijijwe, bahaye ubugingo bwabo Kristo. Ni ikintu gitangaje. Ikindi cyatangaje abantu, uyu mugabo kubera ukuntu yari akunzwe kandi yubashwe n'abantu hafi bose muri rusange, baraje baramuproposa bati, waretse tukakwamamaza ukaba perezida wa Amerika. Ariko igisubizo yatanze cyatangaje benshi. Yarasubije ngo, ntabwo nakwimanura kugeza kuri urwo rwego. I can't lower myself to that position. Baravuga ngo ntabwo yarashatse gusuzugura office of the president, ntabwo yarashatse gusuzugura ibiro bya perezida cyangwa se kuba perezida, ahubwo yumvaga kuba umukozi w'Imana abihaye agaciro cyane karuta ikindi kintu cyose umuntu yaba cyo kuri iyi si. Bituma ahakana kwamamazwa ngo abe perezida wa Amerika. Ibyo ni bimwe muri byinshi umuntu yavuga byaranze Billy Graham. Ariko se imbarutso yabaye iyihe? Byatangiye bite? Mu 1940 kuri college Billy Graham yigagaho, umuyobozi w'iyo college yabatwaye mu rugendo mu Bwongereza, icyo twakwita urugendo shuri mu Bwongereza. Arangije abajyana mu nzu, ndetse kugeza mu cyumba uwitwa John Wesley yasengeragamo. Uyu John Wesley ni umuntu Imana yigeze gukoresha cyane mu kuzana ububyutse mu Bwongereza. Bageze muri icyo cyumba cya John Wesley yasengeragamo, ngo ahantu yapfukamaga cyane, kubera ko yapfukamaga amasaha menshi asenga yinginga, ngo hari haraje ibimenyetso by'amavi. Barangije kwasura baragenda, abayobozi n'abanyeshuri basubira mu modoka ngo bagende. Ariko bagiye kureba, babona hari umunyeshuri umwe ubura. Barangije basubirayo, bagenda muri yanzu, basubira muri yanzu gushakisha kugera muri cya cyumba. Bageze muri cya cyumba basanga Billy Graham apfukamye hahandi John Wesley apfukamaga. Donc yafashe amavi ye ayashyira hahandi hari ibimenyetso by'amavi ya John Wesley. Basanga ruhara senga ngo, do it again, ongera ubikore. Baravuga ngo ngamwe mu yandi magambo yasenze, ngo yaravuga ngo usaba umuntu umwe gusa, ngo none ngo uwo muntu reka bijye unkoreshe kugira ngo uzane umubyutse. Bivugwa ko guhera icyo gihe habaye impinduka ikomeye mu buzima bwa Billy Graham. Ngayo nguko, iyo niyo yabaye imbarutso yo gukoreshwa n'Imana gukomeye kwa Billy Graham.
nizere ko ari cyo bigufashije. Imana iguhe umugisha. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko aribo bazahazwa. Isengesho ryanjye ryaba ngo kubera ko Imana ari itanga gushaka no gushobora, iduhe inzara n'inyota byo gukiranuka no kubaho nk'uko ishaka kutubaho. Imana ibahe umugisha. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri channel ya Aime Uwimana, kandi ukore share kugira ngo usangize inkuru nziza bagenzi bawe.